наша гора. Говори нам гетай. Буме мун мусоа. Зоре уди е фри. А умета наша гора. Yatashimwe, amen, amen. Turabasuhuje mwese abakurikiye ibiganiro bya Radio Kwizera. Dutangiye ya gahunda ivuga ku Bisirayeli. Ubushize twakomojeho gato, uyu munsi tubaye nk'abatangiye nanone ariko dukurikizaho ibyiyongera ku by'ubushize kuri gahunda kuzakurikirana tugenda tureba ubuzima bw'Abisirayeli uko bugenda buhura n'ubw'Abakirisito kandi bikagenda bidufasha kumva mu rugendo aho tugeze nuko dukwiye kwitwara nyine mu rugendo bitewe n'uko abatubajirije nabo bagiye bitwara kugira ngo aho bakosheje aho bageze intege nkeya tugende dukosora tugende twigana ibyiza bakoze ariko nanone dukosora ibyo bakoze mu buryo butari bwiza kuko Imana yagendaga ibagaya ikanabahana. Ubwo rero twebwe dufite amahirwe yo kugenda tubigiraho kugira ngo dukosore bimwe na bimwe ndetse bishobotse tubikosore byose ahubwo aho bitagenze neza. Uyu munsi rero tugiye n'ubundi gutangira dusenga Imana nk'uko bisanzwe kugira ngo Imana tuyobore muri gahunda yose y'uyu munsi. Reka dusenge Imana. Mwami Imana yacu, twongeye kuza imbere y'ubwiza bwawe duciye bugufi twiyoroheje cyane tuguhaye icyubahiro cyawe Yesu, kuko urakomeye Yesu, urakomeye Yesu, uri Imana ushobora byose, uzi byose kandi uri urukundo.
tuje imbere y'ubwiza bwawe rero tuguhaye icyubahiro cyawe kandi tunakwinginga kugira ngo ubanze utubabarire tubabarire gukiranirwa kwacu amaraso menshi ku musaraba uri guta Yesu na twezi adutunganye kugira ngo uyu mwanya twinjiyemo utubere umwanya w'umugisha tubere umwanya w'umugisha tubere umwanya w'igiciro utubere umwanya wo gusabana nawe no kumva ijwi ryawe ibi ni wa mwanya mwiza rero umwami tuvugira kuri radio kwizera tugiye kuvuga ku ijambo ryawe kandi ijambo ryawe rirakomeye ntabwo twebwe turisobanukiwe uko riri ntabwo twabasha kurisobanura nk'uko riri kuko turi abantu ariko wowe nk'imana turakwinginze kugira ngo usobanurire abaduteze amatwi kugira ngo umwami ushaka ko bumva aricyo bumva duciye bugufiraho nk'ibikoresho byawe turakwemereye umwami ngo udukoreshe umwami icyo ushaka ko tuvuga aba aricyo tuvuga kandi icyubahiro cyose kibi cyawe turaguhamagaye kandi ngo uzubane natwe uyobore gahunda yose umwami wacu Yesu Kristo ntaba ari twe izina ryawe ryishyurwa hejuru uyu mwanya turawuguhaye mwami kugira ngo umwanya wo kwikorera imirimo wigisha abantu ibyo ushaka ko bamenya mu ijambo ryawe ushaka ko tumenya uko hari aho ijambo ryawe rivuga ngo ubwoko bwawe bwishwe no kutamenya niyo mpamvu rero ninginze mwami kugira ngo ari twe tugiye kuvuga ni nabumva uduhe kumenya ubwiru bw'ijambo ryawe uduhe kumenya amabanga abitse mu ijambo ryawe uduhe kumenya imigisha yose ikubiye mu ijambo ryawe tuzi neza ko ijambo ryari mu butunzi bwinshi ndetse bwose turinginze rero kugira ngo umwami ugire ibyo duhishurira muri uyu mwanya kandi imitima yacu yitegure ibyakire neza ndetse n'imitima y'abatwumva mwami yorohe kugira ngo yakire ijambo ryawe kandi n'ukuri ifashwe urakoze rero ngwino uyoboye byose mwami tukubiye ibikoresho wowe wivugire ubundi ubane natwe dutangira kugeza dusoza byose tubisabye mu izina rya Yesu amena turabasuhuje mwese abakurikiye radio kwizera tubasabiye imigisha y'Imana kandi umuntu wese uteze amatwi radio kwizera muri aka kanya Imana imuhe imigisha kubwo gutanga umwanya kugira ngo abashe gukurikiza ijambo ry'Imana uyu munsi rero twatekereje yuko mbere yo kuvuga ku Isirayeli nk'ubwoko uko byagenze twasanze tugomba kuvuga ku bakurambere ba Isirayeli tukavuga kuri Aburahamu tukavuga kuri Isaka tukavuga kuri Yakobo abo uko ni batatu ni abantu bakomeye mu ijambo ry'Imana ni abantu bari mu mateka ni abantu Imana yagiye ivugaho cyane kandi igashimangira ko mu by'ukuri ari bo imigisha y'isi yose yakomotseho iyo dusomye mu kuva ibice bitatu murongo wa 15 tubona yuko Imana hari icyo yavuze yabwiye Mose ngo kandi Imana ibwira Mose iti aba ariko uzabwira Abisirayeli uti Uwiteka Imana ya basekuruza banyu Imana ya Aburahamu Imana ya Isaka Imana ya Yakobo yabantumyeho iryo ni ryo zina ryanjye iteka ryose urwo nirwo rwibutso rwanjye ruzahoraho ibihe byose amena rero aya mazina uko ari atatu nivuze ko tuyavugaho kuko mu gihe kiri imbere tuzatuvuga ku Isirayeli gusa ari bo tuvugaho gusa ariko nagira ngo mumenye impamvu cyangwa se intandaro yabyo tumenye inkomoko y'ubwoko tumenye impamvu Abisirayeli babayeho uyu mugabo witwa Aburahamu nk'uko twabibonye ubushize twabonye ko ubundi yitwaga Aburahamu none Imana imuhindura amazina imwita Aburahamu kandi muzi yuko mu minsi itambutse twagiye tuvuga ku byo kubyarwa ubwa kabiri ko nta muntu Imana yabwiye Nikodemo Yesu yabwiye Nikodemo ati nta muntu ubasha kubona ubwami bw'Imana atabyawe ubwa kabiri njye natekereje ko nsoma aya magambo ntekereza ko Aburahamu nawe
yabyawe bwa kabiri mu by'ukuri kuko yiswe izina ritandukanye izina rishya ritandukanye n'iryo yiswe n'ababyeyi be yego Imana yo imwitira Aburahamu yerekana yuko Imana yari imubyaye mu bundi bushya na Aburahamu yaravutse bwa kabiri yego Aburahamu rero yabyaye Isaka Isaka we tubona ko atahinduriwe izina Isaka afite amateka ajya gusana ya Yesu cyambe n'ungana y'isezerano avuye mu bushake bw'Imana uziko hari undi wavutse utavuye mu bushake bw'Imana ariko Isaka we yavuye mu bushake bw'Imana kandi Isaka yagize ubuzima bujya gusa n'ubwa Yesu muziko yaragiye gutambwaho igitambo ndetse asa nk'uwazutse kuko Aburahamu yaragiye kumusogota byarangiye hanyuma Imana aravuga iti havesigaho imuha igitambo gisimbura Isaka urumva ko Isaka yaragiye kuba igitambo nk'uko Yesu yabaye igitambo Isaka arasa nk'usobanura cyangwa se ubuzima bwe busobanura ubwa Yesu cyane cyane turebe ukuntu Aburahamu yamujyanye Bibiliya ivuga ko Yesu nawe ngo yagiye ku kwishwa ngo ameze nk'intama ijyanwe mu ibagiro yego nta mahane iteye Isaka nawe bamutwaye kumutamba agenda atuje kandi ntekereza ko cyane cyane mu masaha mu minota ya nyuma yabonaga neza neza ko ari ugiye gutambwa ariko nta mahane yateye mbese asa nk'uwabyemeye nk'uko na Yesu yemeye gutambwa nk'igitambo Isaka nawe urumva yabyemeye neza neza nk'uko Yesu nawe yabigenje Isaka rero ntabwo yahinduriye izina yakomeje kwita Isaka aza kubyara Yakobo ndavuga ndagenda mu bana b'isezerano sinshaka kuvuga abandi kuko hari Esawu na Yakobo ariko ndashaka kuvuga Yakobo Yakobo nawe rero uzi ko izina rye risobanura umuriganya Yakobo izina rye risobanura umuriganya Imana yagombye kumuhindurira izina imwita Isirayeli kugira ngo rwose akomokeho n'abitwa Isirayeli bavuye ku izina ryiza ritari rya Yakobo umuriganya ahubwo rivuye kuri Isirayeli nawe bavutse ubwa kabiri kuko mbese urumva Aburahamu yabyaye ubwa kabiri niko nabivuga rwose aho kwitwa Aburahamu yitwa Aburahamu Yakobo nawe yabyaye ubwa kabiri kuko aho gukomeza kwitwa Yakobo bisobanura umuriganya yiswe Isirayeli kuri iryo zina rero Isirayeli niho hakomoka nyine ab'Isirayeli uvuga ngo aba Isirayeli cyangwa se abakomoka kuri Isirayeli niyo mpamvu bitwa Isirayeli uyu munsi rero twatekereje ko twavuga kuri aba bagabo batatu mu ncamake kugira ngo mubashe kumenya abari bo ariko ndagira ngo nsabe madamu nawe dusomere mu itangiriro ibice 12 umurongo wa mbere no kugeza ku wa gatatu turebe ukuntu Aburahamu nawe Aburahamu mbese ukuntu yahamagawe akava mu gihugu cyasigaga ibigirwamana Imana ikavuga iti haguruka uve muri aba bantu uve muri iki gihugu aho ujye ahandi hantu nzakwereka Aburahamu akagenda atazi niyo ajya atazi aho ajya ariko ashingiye ku ijambo yabwiwe n'Uwiteka urumva harimo kwizera gukomeye nuko agenda ajya mu gihugu Imana ikubwira ko ari igihugu cy'isezerano kandi koko niko bimeze ariko atakizi kandi mbese mu by'ukuri agenda yumva ijambo ry'Imana reka dusome rero aho ngaho ubona ko kuvuga ku bikurikiyeho mu itangiriro ibice 12 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu reka dusome Uwiteka ategeka Aburahamu ati va mu gihugu cyanyu usiga umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzaba umugisha kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha kandi uzakuvuma nzamuvuma kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha urumva rero ko Aburahamu niwe sekuruza w'abizera bose twese abakiriye umwami Yesu twese abazajya mu ijuru twese abizeye umwami Yesu dukomoka kuri sekuruza Aburahamu
kandi Imana yavuze ko ngo abantu bose muri we niho bazahererwa umugisha. Yerekana rero ko Aburahamu nubwo yakomotswa na Isaka agakomokaho na Yakobo, natwe abemeye Yesu natwe dushamikwa cyangwa se dusa nk'abashamitse kuri icyo gisekuruza mu buryo bw'umwuka, natwe turi abuzukuruza ba Aburahamu. Yego. Reka rero bavuge kuri aba bakurambere ko ari batatu. Hari abantu baba bakeneye kumenya yenda ibintu bimwe na bimwe, abafite nk'amakaramu bakwandika kugira ngo turebe. Turavuga kuri Aburahamu, ibyo tumuziho, tuvuge no kuri Isaka, ibyo tumuziho, tuvuge no kuri Yakobo, ibyo tumuziho. Iyo dusomye itangiriro ibice 11 ku murongo wa 26, tubona yuko Terase wa Aburahamu yagize imyaka 70 mu gihe cy'ivuka ry'umuhungu we. Ariko igice cya 11 umurongo wa 32 n'igice cya 14 umurongo wa 4 n'ibyakozwe n'intumwa 7 umurongo wa 2 no kugeza ku wa 4 twashaka kwerekana ko yari afite imyaka 130. Birashoboka rero ko mu by'ukuri kwa Aburahamu yaba atari we mwana w'imfura wa se nyine, ahubwo bikaba biterwa n'agaciro ke mu mugambi w'Imana, ari yo mpamvu navuga cyane akavuga muri Bibiliya cyane. Ibyo byo byose Aburahamu yari afite imyaka 75 mu gihe yinjiraga i Kanani. Aburahamu yari afite imyaka 70 mu gihe yajyaga gutabara Loti kandi agahura na Melikisedeki. Yari afite imyaka 86 mu ivuka rya Ishimayeli. Ishimayeli ni wa mwana wavutse nyine mbere y'atari w'isezerano. Aburahamu kandi yari afite imyaka 99 mu isenyuka ry'i Sodomu. Aburahamu yari afite imyaka 100 mu ivuka rya Isaka. Aburahamu yari afite imyaka 137 mu ipfa ry'umugore we Sara. Aburahamu yari afite imyaka 160 mu ivuka rya Yakobo. Aburahamu nawe yapfuye afite imyaka 175, ni ukuvuga imyaka 115 mbere y'uko Yakobo asuhukira mu Egiputa. Ubwo ni inshamake kuri Aburahamu kugira ngo mumenye ibintu bimwe na bimwe. Nanone abantu baba bakeneye kumenya amateka y'ibintu uko bimeze. Ubwo rero tuvuge kuri Isaka gatoya nawe. Isaka bibiri tubwira ko yari akize kandi aguwe neza, yari afite kamere ituje kandi nta bikorwa bidasanzwe byaranze ubuzima bwe tuzi. Isaka yavutse igihe Aburahamu yari afite imyaka 100 naho Sara yari afite imyaka 90. Isaka yari afite imyaka 37 igihe nyina yapfaga. Isaka yarongoye afite imyaka 40. Isaka yari afite imyaka 60 mu ivuka rya Yakobo. Isaka yagize imyaka 75 mu ipfa rya Aburahamu. Isaka yagize imyaka 137 igihe Yakobo yahungaga. Imyaka 157 yayigize Yakobo ahungutse, maze Isaka agira imyaka 137 igihe Yosefu yagurishwaga. Isaka yapfuye afite imyaka 180, ari nawo mwaka Yosefu yabaye guverineri wa Egiputa. Aburahamu yapfuye afite imyaka 175, naho Isaka apfa afite imyaka 180, Yakobo we apfa afite imyaka 147, naho Yosefu apfa afite imyaka 110. Reka rero mvuge no kuri Yakobo gatoya. Yakobo
yakobo yari afite imyaka 77 kandi yari afite mu gihe okay igihe yesu yavuze ko hari urwego bibiri tuba ko hari urwego yakobo yabonye igihe yari ahunze noneho yiseguriwe abona urwego amerika baruzamukaho abandi barumanukiraho tubona no muri yohana nyine igice cya mbere 51 ubwo yakobo icyo gihe yari afite imyaka 77 hanyuma aburahamu apfa yakobo yari afite imyaka 15 agira 84 ubwo yarongoraga yakobo yari imyaka 90 mu ivuka rya yosefu agira imyaka 98 igihe yagarukaga ikanani yagize imyaka 120 ubwo isaka yapfaga agira imyaka 130 ubwo yajyaga mu egiputa hanyuma agize imyaka 147 iyo myaka niho yapfuye afite imyaka 77 ubwo rero yamaze imyaka ari ya mbere 77 i Kanani indi 20 ikurikiraho ayimara i Harani naho 33 ikurikiraho yayimaze i Kanani hanyuma imyaka 17 ya nyuma ayimara mu Egiputa ari naho yaguye abaroni nifuje ko tubavugaho kuko ni abantu bakomeye muri uru rugendo nyine tugiye kugendana n'abisirayeli uko turi uko byagenze ni abantu bibiliya yerekana ko ariryo shingiro ry'abisirayeli kandi babaye umugisha ku bakurikiyeho bose natwe turimo ubwo uyu munsi nyuma yo kuvuga kuri aba bantu hari undi mu bana ba Yakobo kwa 12 hari umwana witwa Yosefu Yosefu akaba yari umwana wari ufite impano yo kurota kandi karota ibintu bikabaho akaba ari umwana Imana yishimiraga cyane kandi tuzayibona nyine ukuntu Imana yagiye imukoresha ibitangaza n'imirimo ikomeye noneho bakuru be ntabwo bamwishimiye bakuru be muzi ko byageze aho nyine ababwiye ko imiba 11 izamwikubita imbere mbese yavuze ibi ngibyo neza neza abakuru be basanga aribo ari mu kuvuga ko bazamwikubita imbere bakamuramya nk'umwami bakamwikubita imbere bamwubashye ibyo bintu ntabwo byabanejeje bakuru be batangira gukora umugambi wo kumwica havuga nk'umwami avuga ati ariko reka mwikwica iryo shyano uhabwa turebe ukuntu twamuta mu cyobo kuko hari abanyegiputa bakundaga guca aho ngaho aba bamutaye mu cyobo noneho abo ngo aravuga ati tumute mu cyobo noneho bari abanyegiputa bakunda guca hano kenshi bagura abantu bazaze bamujyane agende atuve imbere dufate amafaranga make agende ye dupfire imbere nubwo bakoze ibintu byinshi by'amatirike ikanze bayisiga amaraso bajya kwereka se bati inyamaswa yamuriye koko byaje gushoboka ko nyine ko abo banyagiputa baguraga abantu banyuze aho ngaho bahageze nyine bagura Yosefu baramujyana bamugeza mu Egiputa agenda mbese ari umuntu waguzwe nta gaciro afite agiye mu gihugu cy'amahanga atigeze ajyamo nta mwene babasangayo nta babyeyi asangayo nta bavandimwe nta n'inshuti ibyo ni ibintu mbese biri kutuganisha ku mateka maremare tugiye kuganiraho muri iki gihe kiri imbere cyose Yosefu ari mu ipfundo rikomeye ryatumye nyine ryo tugiye kuzaganiraho by'abisirayeli bijya mu bikorwa ntibyago niba hari icyo bavuga kuri Yosefu cyangwa se ibyo mvuze mbere nabyo babikomataho navuga kuri Aburahamu kuko Aburahamu ni we wa mbere
niwe imana yatoranije mbere kugira ngo izagaragaze gukomera kwayo kugira ngo mwisi bazamenye ko hariho imana ikomeye imana isumba byose imana se umwami wacu Yesu Kristo imana twemera imana twizera ubwo rero Aburahamu yatubereye wa mbere kuko imana niwe yatoranije mbere ushize twabikomojeho twamuvuzeho tuvuga kwitoranwa rye kwihamagarwa rye nkuko twanabisomye twavuze ko mu by'ukuri mbere yuko imana itoranya umuntu hari ikiba yamubonyemo imana ireba mu mitima imana ya mitima ntabwo imana yapfuye gutoranya Aburahamu gusa hari ikintu yari yamubonyemo kandi twagikomojeho ubushize Aburahamu yizeraga imana kandi Aburahamu akizera imana hagati y'abatayizera benshi harimo na se nkuko twabibonye noneho imana ibonye kwizera kwa Aburahamu iramuhamagara imukura hagati y'abanyamahanga hagati y'abatayizera ni ukuvuga ngo imana mbere yo kuguhamagara ibanza kureba umutima wawe hari ikintu imana ishingiraho ihamagara ubwo rero Aburahamu yahamagawe kubera ko mu by'ukuri umutima we utasengaga ibigirwamana ntabwo yabyemeraga mwatubwiye ko yanatotezwaga kubera ko atabyemeraga ariko noneho imana irebye kwizera eba ko yamara amajwi ko atazabisenga iramutabara imukura aho hantu ni ukuvuga ngo imana ijya idukura ahantu hatugoye iyo irebye kwizera kwacu ikareba ishyaka ryayo dufite nka kuya yakuye Dawidi mu ishyamba kubera ishyaka yari afite ahantu basaka bamuciriye bari baramuciriye mu ishyamba hari umushumba ariko iramutoranya kubera ibyo umutima ariko nagira ngo mvuge ko imana ireba umutima imana ireba umutima muvuze kuri Yosefu Yosefu buriya kugira ngo atoranywe n'imana imana yari ifiteho umugambi Yosefu buriya kugira ngo imana imutoranye nawe yarebye mu mutima ni ukuvuga ngo imana ireba mu mutima ntabwo imana ireba nk'abantu ijya gutoranya umuntu yabanje kureba mu mutima yarebye umutima wa Yosefu ibona harakeye nta buriganya nta ibona mbese ni wa mwana uvukanye imico myiza yo gukunda imana ngezo zidasanzwe hari ukuntu umuntu avuka mu muryango akaza adameze nk'abandi ibyo rero imana irabibona Yosefu nawe imana yaramurebye mu mutima ibona afite ishyaka ry'imana akiri muto cyane imana iramutoranya niko gutangira kumwereka ibintu by'inzozi imufiteho gahunda ndende ariyo nyine tugiye kuzavuga ijyanye n'ubwoko bw'abisirayeli uburyo babanjirije bakagenda bamusanga ariko igihe cyose ashaka kuva ni uko imana mbere yo gutoranya umuntu irabanza ikareba mu mutima nicyo nashakaga kuvuga nibyo koko imana iyo tuje kujya gutoranya abantu dusanga yagiye ishingira ku ntu yabonaga imitima yabo imeze yego Aburahamu yari mu gihugu basenga ibigirwamana hafi bose nako ni bose uretse we noneho imana ikitegereza Aburahamu ikavuga iti umutima nk'uyu uyu mutima nkwiye kuwukurikirana umuntu wiyopoje umuntu wanze gukora ibyo abandi bakora igihugu cyose agakora ibinyuranyije nacyo wakanga gusega ibigirwamana ati uyu muntu noneho isanga umutima wa Aburahamu mu by'ukuri ari umutima udakwiye kwirengagizwa ahubwo ari umutima imana ikwiye gukurikirana ikawubyaza umusaruro ari nayo mpamvu mbwira wowe unyumva wowe twumva umutima wawe ujye ukora ku buryo imana ibona ko iwukeneye no kubyaza inyungu inyungu zayo Aburahamu yari abitse inyungu z'imana muri we tubona ko n'uwitwa Nowa nawe Nowa yabonaga abantu bashayisha mu byaha we afata umwanzuro wo kwitandukanya nabo mu mitekerereze no mu bikorwa imana yavuga iti kuva ukoze gutyo nanjye ngiye gukorokora mu gihugu cyose ngukizewe n'umuryango wawe ujya ushobora kuba umuntu utunganiye imana n'umuryango wawe ukabyungukiramo niyo mpamvu abana bacu abo twashakanye bagenda bagira imigisha bakomora kuri twebwe abemeye Yesu mbere nukizwa mu muryango uzamenye ko uri amahirwe uri umugisha ku muryango wose mu by'ukuri abantu bo mu muryango wawe bashobora kugira amahirwe menshi kubera wowe yego rero imana yashyize Nowa n'umuryango we n'abakazana be yenda batanabyemeraga cyane ariko bose barakize Dawidi nawe umukomejeho Dawidi ukuntu nawe yari afite umutima
uhuje nuko Imana ishaka imbese Aburahamu tumugarutse ubwo ngubwo Aburahamu niwe wabaye baze niwe wabaye rufatiro rw'agakiza k'Imana ku isi kuko ukurikiranye ibisekuruza usanga Aburahamu nyine abamukomotseho bimanuka bikaza ukajya kuri Dawidi bikaza ukajya no kuri Yesu yego byagenze kuri Yakobo birumvikana nyine urumva Aburahamu yabaye umugisha ku isi yose Imana ivuga ko ari inshuti ye Imana ivuga ko isi yose izagira umugisha binyuze muri we bitanyuze ahandi binyuze muri Aburahamu icyo ashaka kuvuga nanone ni uko aha mukomoje nyine ko kuri Nowa uburyo nawe yiringiye Imana nane bakayiringira kandi ari hagati y'abantu bamaze gushayisha cyane kugeza nubwo Imana yarakaye ifata icyemezo cyo kuvuga ati ibi ntabwo nzabyihanganira abantu barakabije bakabije ibyaha ndagomba kubarimbura noneho Imana ifashe umwanzuro wo kubarimbura iburira Nowa kubera ko yarebonyemo wa mutima wo kuyikunda iramuburira iravuga ati ibarize inkuge uzahungiramo kubera ko iherezo ry'ibi gifite ubugingo bwose rigiye kurangira ngiye gutsembesha isi umwuzure Nowa yumvira imana baza inkuge abwira n'abantu guhunga ngo bahungire mu nkuge abantu baranga banga kumva ariko noneho Nowa abaza inkuge anahungiramo aranashyira n'umuryango nk'uko wabivugaga ahangaha ikintu ushaka kuvuga ni ukuvuga ngo imana mu bumana bwayo ukuntu ari imana itabera ntabwo ijya irimburana abanyabyaha n'abakiranutsi ni ukuvuga ngo iri umukiranutsi iri umunyabyaha uri umunyabyaha imana yakijije Nowa kubera ko yayumviye imana yahungishije Aburahamu imukura muri uriya bakarudaya kubera ko yakiranutse tuzi ko Aburahamu agenda yajyanye na Loti hanyuma baragenda bageze aho ngaho i Kanani noneho bagirana ibibazo Aburahamu aramubwira ati aho kugira ngo dutongane abashumba nibo bari batangiye gutongana noneho reka tugabane ubutunzi bwabaye bwinshi noneho barabiga abashumba bakajya babirwa batongana ehe noneho Aburahamu abwira Loti ati wowe hitamo nujya iburyo ndajya ibumoso nujya ibumoso ndajya iburyo Loti tuzi ko yahisemo i Sodomu ni Gomora ndabona ko ariho heza noneho Aburahamu afata i Kanani nyine abonaga ari mu misozi ngo abona atari na heza nyamara niho hari heza noneho Loti icyo nashaka kuvuga Loti ajya i Sodomu ni Gomora abantu baho bagiye mu byaha barashayisha Imana iravuga ati sinjya ntabwo Imana yagiye yihanganira ibyaha iravuga iti Sodomu na Gomora ndahatwika ibibwira Aburahamu ni ukuvuga ngo Imana yakunze Aburahamu cyane irabimubwira ati ngiye kurimbura Sodomu na Gomora Aburahamu aravuga ati Imana ubwo ivuze iravuze iraharimbura atekereza Loti bagendanye niko kwagutaka mbere Imana turahaza avuga ati se nihabonekamo 50 uraharimbura Imana ati nihabonekamo 50 bakizwe ntabwo mparimbura nihabonekamo 40 Imana ati niba 40 simparimbura aramanuka yageze no kuri 5 noneho Imana yavuga ati nabwo nimbabona simparimbura ntabwo bari barimo hari harimo Loti gusa ariko reka mbabwire ntabwo Imana dusenga ijya irimburana abanyabyaha n'abakiranutsi Loti yarakijijwe nk'uko Aburahamu yabimusabiraga ariko Sodomu ni Gomora harashya ubwo rero nicyo bashaka kuvuga ko Imana mu bumana bwayo ntabwo ijya yitiranya ibintu umukiranutsi ni umukiranutsi umunyabyaha ni umunyabyaha ntabwo ijya irimburana abanyabyaha n'abakiranutsi iyo uri umukiranutsi irakurokora waba uri umunyabyaha ikaguhana nyine nk'uko yabigenje aha rero Aburahamu turi kuvugaho Imana yaramukunze cyane imukura mu banyabyaha imujyana i Kanani mbere y'uko tuvuga kuri Aburahamu yego turi hafi kugenda kuzamuvaho tukakomeza hepfo hari ikigisho gikomeye mbona kuri Aburahamu wowe nanjye cyangwa se nawe twumva dukwiye kuvana kuri Aburahamu yego Aburahamu ise avugwa kubera Aburahamu burya yego ise ntiyari kuzavugwa n'abakabaha Aburahamu kandi abavugwa avuga ngo nka se wa Aburahamu gusa ubundi bibiri igakomeza ivuga Aburahamu n'abamukomokaho ntarikizimuvugaho ndetse wa Aburahamu gusa amagambo ndayatekereje nsanga wowe twumva muri aka kanya wumva ijambo ry'Imana ndagira ngo nkubwire ko nonaha ucyumvira ijambo ushobora kurema amateka mashya yego impamvu bivuga ni iyi
nuko Aburahamu hatitawe kuri se wamubyaye hatitawe kuri sekuruza kuri sekuru wamubyaye no kubavandimwe babo n'iki Bibiliya itangira ivuga Aburahamu ko ari we shingiro ry'imigisha izakurikiraho kugeza n'uyu munsi bo ntabwo wenda nage dushaka kwa Aburahamu ariko uko wakwitwara ku Mana muri uyu mwanya uko waboneka uri umutoni w'Imana muri aka kanya bishobora guhindura amateka yawe noneho kuri wowe akaba ariho hatangira igisekuruza bakajya bavuga ngo kanaka ukomoka kwa kanaka iso papa wawe sokuru wawe ntibazanavuga sinshaka kukwifuza yindi bintu nk'ibyo ngibyo ariko ndashaka kuvuga ko kuri wowe Imana shaka kurema amateka mashya bigahera kuri wowe nabaza gukomokaho bigahera kuri je bigahera kuri wowe nyine ngo bigahera kuri je n'abana banje n'abuzukuru banje n'abuzukuru banje n'ubuvivi bwanje ndakwivuga izina ryanjye singa kurivuga nuba igisekuruza kigahera kuri jewe bitewe nuko Imana ishingiye kuri jewe nk'umutoni wayo kuko iyo bibiri bivuga ngo Aburahamu ngo ni sekuruza wa wabizera bose suba ko Aburahamu ari mukuru muri icyo gihe kuruta ababubyaye ahubwo Imana ikuza Aburahamu ikamugira mukuru w'abandi bose guhera kuri we akaba ari witwa mukuru abamubanjirije ugasanga batakaje agaciro kandi mu bamubanjirije suba ko bose bari barataye agaciro ndavuga abatemeraga Imana abatubahaga Imana Bibiliya ntabwo bavuga base wabo ba sekuru nyirakuru ibintu nk'ibyo ntabwo bavugwa Aburahamu atagira nk'aho ari we mukuru ari nk'aho ari we uvutse wa mbere cyangwa se nk'aho ari we ubayeho bwa mbere kuri iyi si sinzi ko mbona kumva agaciro k'iki kintu Imana ikarema amateka kuvuga usa nk'aho ari wowe ibintu byose bitangiriyeho kandi ufite aho ukomoka ibi rero ni ibintu bihabwa umuntu wanejeje Imana uyu munsi wowe unyumva Imana ishobora kureba mu mateka wowe ugatangira kuri wowe akariho hahera ibintu byiza byose bizaherekeza n'abazagukomokaho bose kubera ko Imana igutoranije Imana isanze uyinogeye amateka agahera kuri wowe ndashaka uyu munsi amateka ahera kuri wowe unyumva amateka mashya imigisha igahera kuri wowe Imana ukijyamo mu bazagukomokaho ukabera umugisha w'umuturanye ukabera umugisha n'igihugu cyawe ukabera umugisha abo musengana umuryango wawe ukaba umuryango uzajya uvugwa kuko urabona Imana yabwiye Mose avuga ngo ubabwire ngo ndi Imana ya Aburahamu Imana ya Isaka Imana ya Yakobo ndagira ngo Imana ijye kwirahira nawe icyampa ngo Imana ijye nyirahira ngo ivuge ngo ndi Imana kandi kuvuga izina ryanjye ndabamwe muranzi ariko nawe wakwishyira aho ngaho Imana ikajya ivuga ngo ndi Imana ya wowe unyumve ikakuvuga mu izina noneho umwana wawe akajya anezerwa no kumva ko afite Imana ya papa we afite Imana ya mama we hari umuntu wajyaga wize kuvuga ngo ntabwo yari akijijwe ariko bakavuga ko mama we yajyaga amusengera bati mana ati nubwo ntakijijwe atari ko ati kuko uri Imana ya mama nk'Imana ya mama unkoreye iki ngiki nabyo urumva si byiza cyane ariko yagombye gukizwa nayo bikaba byiza kurushaho ariko ndashaka kwerekana mbese ko ushobora kuba umugisha ku bazakomokaho ku buryo Imana yajya inakwirahira mu bazakomokaho ngo ndi Imana ya kanaka kuko uyu munsi turiho mu gihe kiri imbere tuzaba dufite abazadukomokaho turiho cyangwa tutakiriho ariko byaba byiza abuzukuruza banjye bajya bavuga ngo Imana ya sogokuru bakamvuga kubera ko Imana nyine ifite ukuntu yaberetse ko yakoranye nanjye cyangwa akoranye nayo neza ibyo rero dukwiye gusiga umurage mwiza dukwiye kuba abantu Imana yirahira Imana ikajya bavuga ngo ndi Imana ya kanaka reka nuko Imana bavuga ngo ndi Imana ya Isaka na Yakobo nubu Imana ishobora kubivuga mu mazina yacu mu bundi buryo kuko hari umuntu wavuze ngo nuko nyine Bibiliya yarangije kwandikwa ngo ariko niba Bibiliya yari icyandikwa ngo nawe wagiramo paje yawe ni ukuvuga ngo mu by'ukuri kuri iyi si hari abakozi b'Imana
nabo bakagombye kuba banditswe muri Bibiliya bakoze ibintu by'intangarugero bakoze ivugabutumwa ku buryo bufatika bagenza ibihugu bagenda mahanga bakorera Imana bavuga ubutumwa bakoresheje ubutunzi bwabo kandi bagize umusaruro bahinduriye benshi kugakiza abo turabazi ingero ni nyinshi abantu kandi bafite imitima Imana yishimira gukorera Imana ni ikintu kimwe ariko no gukorana n'Imana ni ikindi ni byiza gukorera Imana ariko unakorana nayo ubwo mu by'ukuri Imana igidufasha Pawulo yavuze ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga Imana idufashe dukora umurimo w'Imana dukorana nayo niho Imana yine irahira umuntu ariko Imana igihe dushoboza kuko amaraso ya Yesu afite imbaraga zo guhindura abakozi bayo bakaba beza kurushaho bakaba mbwiza bajya mu bundi bashobora gutanga irenda bahuzagurika ariko Imana ikagenda ibeza bakazagera rwose bakaba ibikoresho bizima bishimwa n'Imana ni bya bindi twaguze Imana ireba mu mutima Imana ibona ufite ishyaka ryayo ushobora wa mugani no kutabikora neza mu mwitangira cyangwa se ngo no mu murimo tubana nka Petero mu by'ukuri yari afite ishyaka ry'Imana ariko akaba na wa muntu uhubuka akaba na wa muntu ugira amafuti akaba wa muntu uvuga amagambo atatekereje muri wako yihakanye Yesu ndetse inshuro eshatu akanahubuka ariko mu by'ukuri muri we yari mu ishyaka ry'Imana ni ukuvuga noneho Imana ikabibona ikaba ari ishyaka imaze kumweza yaba igikoresho kizima gifatika mu by'ukuri iyo ufite ishyaka ry'Imana ugakunda Imana ukumva ufite ishyaka ryo kuyikorera Imana nayo igenda igutunganya kuko hari naho dukora duhuzagurika hari naho tutabikora neza tuvuge nka Dawidi yagiraga ishyaka ry'Imana cyane ariko mu buryo busanzwe Dawidi yari umunyamakosa yari umunyamafuti hari naho yagera ukavuga uti hari Imana ibaye nk'imubereye njya nibuka hamwe bari bavanye isanduku y'Imana mu bunyage noneho bageze mu nzira abantu bashatse kuyiramira Imana ibatsindaho none Imana ibatsindaho Dawidi agira ubwoba aravuga ati reka da iyi sanduku ntabwo nyijyane iwanjye ati ntabwo nyijyane iwanjye niba yishaho ngaba mu nzira se njye ndayijyana hehe nagihita nyicira ngo bayijyana ku mugabo wari umukene witwaga Abinadabu urumva Dawidi yagize ubwoba mu buryo butanga umurenge wavuga uti se kwabaye ikigwari twabikoze nabi ahangaza kuko Imana itamuhariye ariko yari afite ishyaka rikomeye cyane Imana icyo twahereyeho tuvuga twasanze yuko Imana inezezwa n'umutima kurusha ibikorwa byacu yego kuko Dawidi nk'uko umuvuzeho hari ibyaha yakoze biruta n'iby'abapagani yenda bakoze bikomeye cyane ariko Imana ireba umutima Dawidi nubwo akosheje ariko mu by'ukuri ntabwo ndwanya yarabihanaga kandi akihana bikamubabaza Aburahamu nawe hari ikosa yaguyemo ntabwo dushaka kubibyinjiramo ariko ibyo byose Imana ikurikirana umutima w'umuntu gutakurikirana ibikorwa yenda ibikorwa bigomba kuba byiza nabyo ntabwo ishyira ko twakora ibintu bibi ariko dukwiye kugira umutima wa wundi Imana isoma ikabona hari n'ishyaka harimo n'ishyaka ryo gukiranuka buriya no mu murimo w'Imana uzi ko abantu bakora nk'amakosa kuko ariko aho ukorera nubwo uba ukoze amakosa ariko uyakoreye mu murimo si byiza ariko aho ukorera ni naho ukosereza noneho amakosa rero akorwa n'abakozi b'Imana ariko Imana yemera mu by'ukuri Imana ibasha kubyihanganira kuko n'umurimo barimo nyine niho bakoshereje kuko niho bari ariko si ukuba ko barwanya Imana si ukuba ko banga Imana barakosheje ariko bakoshereje mu murima ntabwo dushyize imbere gukosa birakatsindwa ntitukanabikore ariko ni ukuvuga ngo Imana ireba ishyaka ry'imbere mu mutima ukuntu ukunda Imana n'ukuntu wamaramaje cyane cyane ko twebweho tuze mu gihe gisobanutse kurusha aba kera kuko twebwe twabayeho nyuma y'uko Yesu bamwica kandi bamwica kubera abantu mu by'ukuri iyo twamwemeye nk'umwami n'umukiza tuba tuzi ko amaraso ya Yesu yatwejeje tugomba kugenda kumwubaha tukirinda gukora ibyaha twagira ibyaha tukabigwamo tukihana ariko tukwiye guhirimbanira kutabikora ariko mu by'ukuri cyane cyane icyo turusha abantu ba kera ni uko tuzi ko habonetse inshungu habonetse igitambo habonetse uwahanwe bariya bariho mu gihe
mu gihe mu byukuri bisa nkaho bigoye kwizera uwo utaraza no mu isi ngo bamenye ibyo yakoze twebwe turizera uwaba waje mu isi tukamenya umurimo yakoze tukamenya n'agaciro kabo kandi tukakagira kacu mu byukuri iyo bamaze kwemera Yesu nk'umwami n'umukiza hari imbaraga bagombye kuba ufite zirutse z'abakera niko nabivuge gutyo kuko mu byukuri dufite ikintu kidukomeza dufite impamvu yo gukomera mu kwizera kwacu kuko Yesu turamuzi naba ko tumuzi kurusha abamumenye imbere kuko twebwe tuzi uko byanagenze nabo bari bategereje ko hazaza Mesiya koko agakora imirimo nk'iyo n'ikibyo twebwe turiho mu gihe yabayeho nayikoze akayitunganya akaducungura none akadusigira umukoro gusaba kumwemera tunamwemera nyine koko tunamuhamya ko Yesu yaraduciriye Yesu yaraducunguye ari nayo mpamvu dukorera Imana twe tunezerewe kuko sinatwe twishoboza dushobozwa byose na Kristo kuko niwe wanesheje ni nawe ubasha kunesha n'uyu munsi ni nawe utuneshereza ni nawe uturinda twe rero turi mu ntsinzi ari nayo mpamvu tugomba gukorera Imana ari nayo mpamvu saba bakijwe bamwemeye kumukorera banezerewe bishimye kuko yakoze umurimo ukomeye tumeze nk'abantu bareba umupira warangiye ikipe waba ukina ufana ari iyihe ariko ureba umupira warangiye ufana ikipe niyi cyane cyane iyo ufana yatsinze ariyo yatsinze kureba rwose uko bigenda kose nubwo yenda badutsinze kimwe ariko biraza kuragira twatsinze turi abantu bameze nk'aho ari umupira warangiye kandi turi muri ikipe mu ntsinzi y'ikipe yacu yatsinze Aburahamu reka tuse nk'abamo tujya tumugaruka wenda rimwe na rimwe gake gake ariko Aburahamu navuga ko turimo kugenda dutambuka tujya imbere gato ubwo rero yaje kubyara Isaka twabibonye abasa imyaka ijana Isaka nk'uko twabibonye mu busobanuro nta mateka menshi Isaka avugwaho cyane cyane tubona gusa hariya ahanini tubona hariya bagiye kumutamba Aburahamu agiye kumutamba niho hano hasa nk'ahasakuza hagira imbaraga mu kumumenya cyane ahandi avugwa cyane Isaka ni muri cya gihe yatazaga imigisha ku bana b'ibombe Yakobo na Esawu hariya naho niho nyine ruzingiye kubera ko aho umugisha Yakobo ukuntu byagenze nabyo ngira ngo hari ariyo mpamvu Yakobo yinjiye yitwa umuriganya yafashe umugisha wa mukuru we ariko amaze kuwufata yarawufashe kandi uretse ko yakoze ako kantu kameze gatyo katari keza ariko yubahaga Imana navuga ko yagize yavangiwe ariko mu kuvangirwa nabyo ntabwo yavangiwe kube reka wenda tujye tuvugisha ukuri kuko ntabwo wenda abantu bahatsinda cyane ariko Yakobo yakurwaga na nyina yari wa mwana uzi kwihakirwa Isaka yarashaje yaratakireba ariko noneho Yakobo akabona nyina arasa nk'aho ari wushoboye niko navuga amenya guhakwa rero kuri mama we abimufashamo amuhesha umugisha yagize ubwenge kandi amenya agaciro k'umugisha icyo ari cyo mugisha wo yari awufite mbere ariko noneho arawugurisha erega yabuze ubwenge Imana iravuga ngo nubura ubwenge zakureka Esawu yabuze ubwenge agurisha umugisha we ngo bamuhe ibyo kurya urumva yashyize indi imbere agurisha umugisha noneho Yakobo we yagize ubwenge tugomba no kugira ubwenge nakosaririmo kugira ubwenge ukabona ahantu hari ibyiza ukabona ahahise ibyiza ukahashaka ugashaka gukora ibyiza ugashaka gukurura umugisha wawe kuko wamuririmbye abiririmba ugashaka gukurura umugisha we urumva Yakobo yarahabonye njye ntakosa mubonawe ariko Esawu yabuze ubwenge ahangaha kuri Isaka hari ikigisho ikigisho cyafata umwanya munini mu by'ukuri nubwo yariganije mukuru we umugisha ariko byari mu bushake bw'imana cya mbere cyo mbere y'uko banavuka muri biriya zindi mu kinyarwanda ahandi muri biriya zindi usoma ko ngo imana ngo
yanze yanze Esawu ikunda Yakobo Imana nyine ngo kandi ku Imana nyine iteye Imana ibona ibintu mwitangiro ibona iherezo ry'ibintu Imana yabonaga ko mu by'ukuri umutima wa Esawu nubwo ari ushaka kuvuka mbere ya gatoya ya Yakobo ariko ku mutima we atari umutima uzishimira Imana uzubaha Imana Imana ibona mbere y'igihe Imana ivuga ko mu by'ukuri Esawu madavuga ngo nanze Esawu nkunda Yakobo ibyo rero si mbivugaho nk'uko na Bibiliya Maroma avuga ngo aba yamenye kera yageze gutebatoranije ibintu nk'ibyo ibyo bita predestination ibyo ntabwo tubyinjiramo ariko reka twikomereze urugendo rwo kuri Yakobo Isaka yahaye umugisha Yakobo kandi awumuha wose kubera ko ari mu kuwuha Esawu uko yakundaga Esawu Esawu akaba ari umuntu wajyaga guhiga akazana umuhigo Esawu yakundaga guhiga none akazana umuhigo Isaka none agakunda kurya umuhigo wa Esawu none Yakobo we nk'uko bivuze baca bugufi akagenerwa atetse ibishyimbo hamwe na mama we baganira utugambo nyine mama akamukunda cyane uko mama akunda Yakobo cyane Isaka nawe akarushaho gukunda Esawu nabakwiriya famiye yari afite nk'akabazo karimo buriya nk'akabazo ariko ntabwo twatindaho cyane noneho Esawu afata umugisha nako Yakobo afata umugisha wose wagomba guhabwa Esawu Yakobo amaze kuwufata nyine umugisha wo kuramwukama nibwo nabwiye ubushize ko iyo umuntu akoze icyaha Imana byanze bikunze gukubita umunyafu ngo Imana gukubita umunyafu aba yaramutse ko ari abana b'Imana Yakobo nawe amaze gufata umugisha mu buryo buriganije yahise abona n'ibibazo bikomeye atangira guhunga ndumva yabaye impunzi yahunze mukuru yahunga mukuru ngo atamwica hari akabonye ngo yise gwibuye akabona urwego Amerika bazamuka abandi bamanuka yarahunze umuntu ananiwe byakomeye mu butayu aryama aho ngaho kwisegura ibuye aryama agenda kuri matora akirosa ne akisegura neza ngo atagira ubuzima burimo ibibazo naho yageze aho yagomba kubona umugeni sebukwa mu mugeni atari we yashakaga amuha mukuru we kandi ntiyashakaga murumuna we yashakaga rasheri noneho Yakobo yavuga ati nakundaga rasheri bati noneho ko n'imyaka irindwi bamutegeka gukora imyaka irindwi no kugira ngo abone umugeni ubwo imyaka irindwi ya mbere yari yakubise nyine bamuha umukuru we atashakaga none akora indi myaka nano irindwi urumva naho harimo igihano urumva yagize ubuzima bugoye rwose urumva ntabwo twabitinda ariko yari umunyamugisha yego bo icyo nshaka kuvuga ahangaha kuri aba bantu twanavuzeho wenda reka ari nabo tugumaho ni ukuvuga ngo ubundi y'Imana igutoranije y'Imana igufiteho umugambi wo kuzagukoresha iby'ubutwari cyangwa ibintu bikomeye uca mu nzira iwije ni ukuvuga ngo isezerano riragerageza rica mu bintu bikomeye Aburahamu Imana yaramutoranije imukura muri Uriya y'Abakarudaya imusezeranye umugisha ukomeye cyane ariko kugira ngo abushyikire byari intambara reba nawe ukuntu yahagurutse Imana imusezeranije urubyaro rwinshi cyane imusezeranije umugisha amahanga yose azamuherwamo umugisha kubyumva mu matwi byari ibintu byiza cyane ariko kugira ngo bisohore yaciye mu bintu bikomeye cyane reba kuriya kuntu yatambye ibitambo akageza ubwo asinzira inkongoro zikabigwaho umva yari anananiwe ari kwibaza ese ibi bizagenda gute byari ibibazo bikomeye cyane ariko no kuvuga ngo Imana iguhaye isezerano uca mu rugamba uca mu bintu bikomeye cyane Yakobo nawe nubwo yahawe umugisha ukomeye cyane ariko kugira ngo bisohore nabwo byaciye mu bintu bikomeye cyane nyine ibyo wadusobanurira ibyo watubwiraga reba Yosefu umuhungu wenyine ari wenyine wagiye mu Egiputa bakamusangayo Imana yamutangira akiri umwana akajya arota izo nzozi ko azaba umutware bakamwikubita imbere ariko kugira ngo bazamwikubita imbere yaciye mu bintu bikomeye cyane
bibazo bikomeye cyane reba bamuta mu rwobo reba bongera mukuru amugurisha n'abayisimayeri reba ageze kwa Potifari byamubayeho reba mu nzu y'imbohe ni ibintu bikomeye cyane bikomeye cyane bikomeye cyane reba Mose Imana imutoranye ngo azajye kuko ubwoko bw'Imana mwegiputa kugira ngo bisohoze yabanje guca mu bikomeye nawe iyo nawe yarahunze aragenda ajya ahantu kure cyane asa nk'utaraye hari kutazana kuziranye kuko yaravuyeyo bavuze bati wishe umwegiputa ubwo kugira ngo asubire mu babyari intambara ni ukuvuga ngo Imana iyo ugufiteho gahunda ikomeye iyo ufiteho gahunda ikomeye igucisha mu bikomeye igucisha mu bintu bikomeye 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 ndibwira ko abatwumva bakijijwe bari kubyumva kurushaho ubundi ntabwo Imana nanone kuguha ikintu ako kanya kigisaba yego ariko kugira ngo Imana izaguhe ikintu ibaza kukwigisha gukomeza mu ishuri yego ishuri ryacu rero ni ibigeragezo ndetse akenshi tubona ikintu twasabye kugeza aho ubona ko hari bitanagishoboka kuko ari Aburahamu nuko tutubiye inyuma gato ubwo ni umugore atari ko imyaka tugeze murabona koko amasezerano Imana yaduhaye bizashoboka ese ko uriya muri kababwiye sara rwose ko mwaka utaza bita umwana w'umuhungu ngo arase akabise ntabwo yabyumvaga ati usetse iki urumva ko yavuga ati ese ndizi ndizi ndibwira ko abadamu byumvaga 45 urumva ko 60 nta kizi mu buryo busanzwe bwa kimuntu nta kizi cyari kigihari rwose cyo kubyara bo arimo naho umudini kubigeragezo ubwo turi kumanuka twageze kuri Yakobo nawe ubwo twavuye kuri Aburahamu tugera kuri Isaka tugeze kuri Yakobo yagiye abana 12 muri abo bana rero uvugwa niyo mpamvu nabwiye ngo niba uzi ubwenge ujye ukora ku buryo ugira umutima Imana yishimira kuko abana havugwa cyane cyane Yosefu ngo nabakuru be yenda hari abo bavuga ko amazina ariko biruka kuko abaye Yakobo kamera ariko Yosefu yabaye ikirangirire rwose Yosefu bavuga cyane Yosefu rero kuko izo nzuzi yarazi rwose kandi zagiye kujya mu bikorwa ariko kugira ngo tuzasohore habaye intambara ikomeye cyane ariko njya ntekereza nkavuga nti mu by'ukuri hari icyo wavanamo mu bigeragezo Yosefu yahawe nabyo kuko kugira ngo biba byaratunganye bari abakuru be babashe kumupfukamira hariya mu Egiputa yamaze kuba minisitiri w'intebe w'icyo gihugu yanyuze mu byiciro bigoye katuvugana nk'ibikomeye tushobora kuba twibuka urumva Yosefu icya mbere yanzwe n'abakuru be baramwanga ku buryo uwapfuye kumuvugira n'umwe nawe ntiyamukundaga ariko yavuze ati byose nubwo tutamukunda ariko reka twe kumwica kamema reka tumukure muri kiriya cyobo tumugurishe azagwa ahandi azagwa ahandi noneho ikigeragezo cya mbere mbona gikomeye aho nacyo ni ukwangwa bene data kwangwa ni ikigeragezo gikomeye cyane kwangwa noneho n'abavandimwe bawe kandi bakakwanga bose ikibazo ndagira ngo turebe uyu mugisha nyine wa Yosefu wanyuze mu bintu bikomeye cyane byonyine kwangwa n'abavandimwe be niyo wanzwe n'abantu bisanzwe birakubabaza n'abaturanyi birakubabaza niyo wakwangwa n'abo musengana birakubabaza niyo wakwangwa n'abo wita inshuti zawe birakubabaza ntuzerekeza kwangwa n'abavandimwe bawe gusa basigaye iki n'ikibazo ubwo rero iki ni ikigeragezo kimwe yahuye nacyo none bamaze kumuta mu cyobo nawe tekereza ari mu cyobo hasi mu ndiba y'icyobo kuko kujya bamuteye nuba kumuzamuramo ndiba ko bashyizeho umugozi yazamukiyeho ari naho hari bakoresheje bamumanuriramo niko ntekereza n'icyobo utarebaga hasi ngo unabone yenda umuntu uriyo ariko kubera ko ari umugambi w'Imana bakibumanuriyemo nta mazi arimo nawe tekereza kuba uri muri icyo cyobo ufite amasezerano yuko abantu bazagupfukamira uri nk'umwami kandi urumva ari muri uwo mwobo yatekerezaga iki ku masezerano ye ntabwo mbese nkubwire ko ubuzima ducamo nk'abakirisitu bugoye dukwiye
kumenya yuko dukwiye gushinyiriza ntitubivemo yego no kutabivamo nicyo kintu dukwiye gushyira imbere kuko naho ugera ukabona koko hari bitagishobotse ariko byanze bikunze icyo Imana yakuvuzeho kigomba kubaho kubaho ya ubwo rero ntabwo nababwira ko Yosefu yatekerezaga ari mu cyobo hasi hatabona ategereje ko hari n'umuntu wazana ikintu nk'ikibuye akamuta hejuru ahubwo nkeka wenda anakigeramo mu by'ukuri bakimutamo we yari arimo ategereje ko bashyiraho itaka niko nakeka ntiyavuga ati birarangiye ibyanjye bagiye kuntaba nyine ugatamo nk'inyamaso ikamuriramo ikamuriramo urumva ni ibintu byagoye Yosefu cyane ntabwo ni tu hadi tayi zose rutuye cyatekerezaga ariko Yosefu cyo kwishyira ukuntu yakundaga Imana n'ukuntu yizeraga Imana ashobora kuba yari afite icyizere ku Mana nubwo ari mu cyobo cyangwa ahita agasenga cyangwa ahita asenga ntabaza ntabaza ndamutabara mureke ibikomeye itamenya Imana bambwiye ko bazakuka mu mbere cumi na bangahe none ubu ngubu se reba icyobo ndimo nawe utekereza ko uri mu cyobo ubijyanye n'ubwami n'incompatible ntawe bihuriye rwose yego ubwo rero bamubaye noneho mu cyobo kuko ubuntu bw'Imana baramugurishije bamugurishije ajyanwa kwa Potifari kwa Potifari abona akazi ko mu rugo ko mu rugo atagira ko bihitanye kugenda neza ageze ahantu hakomeye ariye neza mbo yambaye neza ahantu hari amazi meza yumva ibintu bitangiye kujya mu buryo akanyamuneza karaza imibabaro asa nk'uyibagiwe gatoya ariko ubwo iyo tubivuga tuba twihuta ariko urumva yatangiye kwiga icyarabu yose ntabwo yagiye avuga igihe burayo urumva agezeyo nyine atangira kwiga imvugo yaho akajya nyine yoza amasahani agatunganya imirimo yo mu rugo Potifari yaramushimye cyane yahageze ngo barunguka yabaye umugisha nuko Potifari aramukunda aramuvuga ati nguhaye gutereka ibyanjye byose uretse ndetse madamu wanjye ibindi byose ndabikweguriye rwose wowe nk'umutware mu rugo gusa icyo zirinda n'umugore wanjye kandi barumvikana nuko umugore yatamiye hejuru aravuga ati apfa kuba avuze ko namukunda noneho namwikundiraga nanjye noneho reka nshaka ukuntu nanjye nkereka ko mukunda uko byageze rero murabizi noneho uriya mudamu nyine ashaka ko baryamana Yosefu arabyanga ukuntu yamwinyugushuye umugore agasigana ishati ari nayo yabaye evidensi tutaravaho burya hari abantu nkunda cyane nkeka ko impamvu Yosefu yanze kuryamana n'uriya mugore ni uko yazirikanye ineza y'Imana yaravuga ati Imana yankuye muri kiriya cyubo bari bantayemo ntabwo nayihemukira ikindi nanone yazirikanye ineza ya shebuja niba databuja yarankunze akangirira icyizere nanjye sinamuhemukira nkunda umuntu ufata umugambi akavuga ati ubwo Imana yakoreye iki nanjye sinayihemukira cyangwa se ubwo umuntu yakoreye iki akankunda nanjye sinamuhemukira ni ikintu cyiza hari n'ikindi buriya buriya uzi ko iyo aryamana n'uriya mugore wa Potifari bashaka no kuryamana ntibadafatwe ariko yari kubatakaje gahunda mbese umugambi w'Imana kuri we wari kuwuvuyeho burundu agakomeza kuba umuboyi wo mu rugo yenda ntibanamwice akaba umukozi wo mu rugo foreva cyangwa se akazagamirwa nabi mu bundi buryo ariko kiriya kintu yakoze cyo kumwiyaka cyatumye Imana ishimangira umugambi wayo kuri we Imana yashobora kongera kumukunda ni ukuvuga ngo yabaye yari azi Imana yarazi Imana ikunda n'icyatumye imigambi y'Imana kuri we aha ndahakunda cyane kumenya icyo Imana ikunda yiri Imana yabiduteragamo tukajya tumenya icyo Imana ikunda tukamenya n'icyo yanga hariya rero yari kuba azitiye gahunda ye y'Imana kuri we yenda ibyo bigatungana akabona umukozi wo mu rugo bakuru be ntibari kuzajya kumubona ukundi nkumva kamera byari kuba bivuyeho bo ariko none turacyavuga nyine ko isezerano rigira gute rigerageza ubu ngubwo nyine byarangiye bamushyize muri gereza si ahantu yanatinzemo ntabwo ari ahantu urumva yahuye n'akaga nyine muri gereza yatinzemo
ubuzima bwabo ntabwo nabudekiri vanye n'urumva yahuye na kaga ariko umukozi umwe ngo zakubrotero inzuzi umukozi mwaje nyine gufungurwa asubira kwa shebuja icyo nkundira imana ni ukuvuga ngo no muri gereza impano ze zarakomeje zirakora uwo nguwo ngo agezeyo samubwira ati nkurotero y'inzuzi ariko nugerayo uzanyibuke uzamenye ko tuzahantu kumva ko by'ukuri afite ikibazo avuga ati ntabwo yamwibutse ariko imana ku buryo umwami arota inzuzi habura uzisobanura noneho wa mukozi yibuka ko hari umuntu witwa yosefu yasize muri gereza wamusobanurira inzuzi kandi zikomeye kaba nkuko bigasohora avuga ati mureke mbabwire ati hari umuntu ati ntabwo najya mwibuka ariko uwo muntu yagiriye akamaro ati uwo muntu ashobora kukubwira ibintu by'inzuzi zose wagira none ati umubwire umwami umuntu ugiye kumuhuza nawe ahita akemura ikibazo ni imana yabikoze ibyo ni nka kwa kundi rya joro umwami yaburaga muri kosi kugira ngo abayuda batabaze aho naho imana yarabikoze noneho umwami navuga ngo nuko ubwo abakonikoni byabananiye abanyabwenge byabananiye nuko umwami aravuga ati ese yatuma umuntu ati ngaho nimumuzane bajya kwa yosefu bajya kogosha kumutunganya kumwambika utwambaro nyine bajya bajya ibwami yambaye utwambaro dufuze n'agasatsi utwana baducunze neza nuko aragenda uko byagenze bamujyana bamubwiye ikimujyanye cyangwa bamvuze ko umwami amushaka maze batamubwiye icyo amushakira yagiye afite ubwoba ibyo byose ntabwo yabuze kumenya ikimujyanye kuko uwo mugaragu urumva yarabivuze ntabwo byari bikiri ibanga yaravuze ati hari umuntu nsize muri gereza ufite impano mu muhamagare urumva ko byanze bikunze byasakurije bigera kuri yosefu yosefu ibyo byose ahangaha icyo twavuga ni uko hari ikintu imana ikora kikuvana mu kibazo nta ruhare ubigizemo hari igihe amadosiye yacu yuburwa ijoro umwami abura mu bitoki hari igihe nubwo dukenera duca mu bikomeye ariko hari igihe dosiye yawe yuburwa kugira ngo ugere kuri gahunda imana yaguteguye wowe utwumva ushobora kuba uri ahantu hameze nko muri gereza nta bunyagamburiro ufite nta muntu wakuvanamo nta muntu wagufunguza cyangwa se ikibazo urimo nta gisubizo umuntu uwo ari we wese yabona yenda abantu baragerageje byaranze nawe ubwawe ntabwo utagize byaranze ariko imana ishobora gukora ku buryo ibintu binyeganyega imana ikakuvana aho hantu nta interivansiyo y'umuntu runaka ibaye ni hahandi ijambo ry'imana rivuga ngo inzira z'imana zirenze ibihumbi inzira z'imana ni nyinshi urabona kuvuga ngo wowe utwumva ntugire ubwoba bw'ikibazo urimo kirakomeye koko ariko imana ifite ukuntu yabigenza birenze ubwenge bwawe birenze uko wabitekereza kuko yosefu ntabwo yigeze ateganya na rimwe ko azasohoka hariya ahantu ajya ibwami yenda yavuga ati kubw'ubuntu bw'imana nzabona mfunguwe ahasigaye nanyonyomba nkareba iyo nshikira nakora kwa potifari yenda yambabariye cyangwa nkajya n'ahandi nkakora akazi k'ubuye ahandi cyangwa se nkabakora akazi k'uburetwa ahandi uko bazashaka ko ndi mu mahanga nta mwene wabo wari uhari nta nshuti nta bavandimwe nta kerekezo abavandimwe bari banamugurishije mbese bwari ubuzima buteye ikibazo noneho agiye kumva ati va aha hantu kandi muri gereza uhavuye ujye ibwami noneho ndagira ngo mbabwire nshakiye kuvuga ibi bintu ni uko iyi gahunda yose ya yosefu kwangwa n'abavandimwe gutabwa mu cyobo kugurishwa kujya muri gereza ibi byose nta kimwe wavanamo ukivanyeho umugambi w'imana ntabwo wari gusohora kuri yosefu ndagira ngo nkubwire wonyumva ushobora kuba uri ahantu wanzwe n'abantu bose yosefu yanzwe n'abavandimwe bo bose ushobora kuba uri ahantu mu cyobo udashobora kwivanamo utanataka ngo wagire umuntu ukumva ushobora kuba ufungiye ahantu ku buryo nta muntu wagutabara dosiye yawe nta n'umuntu wayibura wayivugaho noneho ushobora kuba uri ahantu mu banyamahanga atari iwanyu cyane ko yosefu we n'ubwo n'iwabo bari banamwanze n'ahagiye kandi nabwo hafungirwayo urumva yari ari mu kibazo gikomeye ariko iri jambo ry'imana ry'uyu munsi riganisha nyine ku bisirayeri ariko ni ijambo twereka yuko ibyo yosefu yaciyemo byose gusohoza kuri yosefu
nta kimwe bavanamo byose byari bikurikiranye kuriya kugira ngo hazabo igihe bakuru be bazaza mu Egiputa bahunga inzara basanga Yosefu yabaye minisitiri w'intebe akaba ari bubakira ariko bakamuramutsa bapfukamye batanamwibutse hari ibintu ushobora kuri mu guca mu uyu munsi bikurikiranye kandi byose bibi twakwita bibi ariko biri mu mugambi w'Imana kuko icyo Imana ireba ni iherezo ryabyo ntabwo Imana yitaye ku cyo burimo ntabwo Imana yitaye ku bakwanga ntabwo Imana yitaye ko ufungiye ahantu ntabwo Imana yitaye ko uri mu gihugu cy'amahanga watereranywe n'abavandimwe kandi naho uri naho batakwemera ahubwo bagufatiye ibyemezo bikomeye ushobora no gupfa ariko isomo twabona muri aya magambo ni uko ibintu byose uri gucamo hari indimi ajya numva ahangaha ivuga ngo ibyo ngibyo uri gucamo gukomeza ngo ibyo ngibyo ngo bizakugeza ngo ku ntsinzi yuzuye ngo niyo nzira yonyine izakugeza ku ntsinzi yuzuye Yosefu nawe nta kintu wavana ntiwavana nk'icyobo ntiwavana nk'ubwanzi ntiwavana nk'igereza ibi byose byagomba kubaho kugira ngo hazaboneka igihe azabasha kugira ibwami kuko Potifari ntabwo ari umwami wundi Potifari ntabwo ari umwami kuko Potifari ajya ibwami nabwo ntabwo yari kuzabishobora ariko kugira ngo azabashe kugira ibwami hagomba kuboneka ikintu Imana ikoze ubwayo gituma Yosefu nk'umunyagano ahagarara imbere y'umwami w'igihugu gikomeye cya Egiputa kuko Egiputa yari ku isanzwe yari apire yari igihugu giteye ubwoba gikomeye ubwo rero kuvuga ngo kujya muri gereza Imana ashaka ko hazaboneka imbarutso ituma Yosefu aba connected ku mwami ituma Yosefu agira access ibwami ituma Yosefu agira hahandi abavandimwe bazamusanga bapfukamye kubera ko muri gereza niho yagombaga guhurira n'uriya muntu yarotoye noneho uriya muntu akazavuga hanze ko yasize umuntu muri gereza gereza yari ngombwa inzozi zagomba kubaho kugira ngo zibure udusobanura umwami bibe ngombwa ko atumiza uwo muntu bavuga ko yaba abishoboye uwo muntu waba abishoboye nta wundi yagomba kuba Yosefu kandi uri muri gereza akayivamo gutyo nyine anayivuyemo anayivuyemo ahubwo yayivuyemo ahabwa n'umwanya uri hejuru y'uwa Potifari kuko yabaye minisitiri w'intebe ajya hejuru ya Potifari mu bamwubahaga harimo na Potifari na wa mugore wamubesheye ubwo uyu munsi twaganiriye kuri Aburahamu tuganira kuri Isaka tuganira kuri Yakobo Yakobo biraza bigera kuri Yosefu ubwo turamuzanye tumugejeje mu Egiputa noneho ahubwo tumugeje muri Egiputa abaye minisitiri w'intebe ubwo ubutaha tuzakomeza turebe ukuntu za nzozi zabashije kujya mu bikorwa kuko haje gutera inzara nyine hariya mu gihugu barimo ba Yakobo n'abana be biba ngombwa ko ahantu bajya gushakira ibyo kurya honyine hagomba kuba mu Egiputa kubera ko Yosefu ari wari wabihunikishije mu gihe cyose uretse ko yavuze ko bagomba guhunika nubwo baba bafite umutwe w'ubwenge bungana gutya aho niwe mbishinzwe niho niho bavaga no gufata ibyo yahunitse rero nibyo byatumaga abantu bose bajyayo byose menya ko mu Egiputa ari wo honyine bahunitse ubwo bwenge noneho abakuru ba Yosefu bajyayo bagiye gushaka ibyo kurya ariko kugira ngo yamavi azapfukame dusenga Imana tuzasezuta okay reka dusenga Imana mwami Yesu turagushimye cyane turagushimye kuko wabanye natwe muri iki kiganiro tugize kuri Radio Kwizera ikiganiro kandi kivuga ku ijambo ryawe ikiganiro kivuga ku bwoko bwawe twavuze kuri Aburahamu Isaka na Yakobo tuvuze no kuri Yosefu Mana ndakwinyize kugira ngo nukuri iri jambo ryawe tuba tuvuga rijye rishora imizi mu mitima ya benshi kandi abari buzagisobanura bazagisobanurira ubwoko bwawe ndabizi harimo afite inzara n'inyota byo kumenya aya makuru y'ubwoko bwawe harimo abashaka kumenya mu by'ukuri ubushake bwawe ndakwingize rero ngo abongabo bafite imitima imonetse abongabo bafite inzara n'inyota Mana abongabo baho guhazwa nawe
abari wo kubahaza mwuka wera wari wo gusobanura mwami kubera ko twembe ntacyo turije nuko nta mbenge dufite buhari wo gusobanura ibyawe kuko byabira turenze ariko uri imana ijya yisobanurira nuko rero usobanura ubwoko bwawe mwami kandi nukuri ijambo ryawe rikutwigisha ntabwo uvuga kubyumva gusa ko harimo amasomo menshi cyane harimo amasomo menshi cyane ajyanye n'ubuzima tubayeho ajyanye n'ubuzima turimo mwami uyo twakwitwara uyo twakwihangana kuko tuzi neza ko ibigeragezo nyine iyo umuntu abyihanganye babizera kunesha kandi bigasoza ku ntsinzi bikagenda bikatugeza ku masezerano ibi rero mwami bijya bitwigisha kandi bijya bidukomeza bikomeza abatwumva buri wese ibyacamo yumve ko ari yo nzira imugeza ku ntsinzi wakoze kubana natwe wakoze kutwigisha mwami turagushimiye n'ukuri uduha umugisha uduhana umugisha n'abatwumvise kandi n'ukuri ntaba ari twebwe iryo tubivuga kenshi ntaba ari twe izina rya ryo rizajya rishyirwa hejuru uyu murimo ni uwawe mana uwushyigikire mwami wacu yesu n'ukuri utwongeremo ibindi n'ukuri kandi aba ari wowe uzajya usobanura ubwoko bwawe turakwemerera tuba ibikoresho byawe duciye bugufi ngo dukoreshe nawe utwemerere udushyigikire ujye uturinda mwami yesu kristo ujye uturwanirira ujye utubera amaso mu izina rya yesu kristo kugira ngo tubashe kuguhamya no kugukorera mwami turi mu burinzi bwawe urakoze yesu urakoze mwami urakoze ku babanye natwe reka icyubahiro cyose kibi cyawe cyose tubisabye mu izina rya yesu amen.